Kumenyerana. Ahubwo wowe kubera iki umenyera abantu mutangana wa kigo kireba njye mvuye no kwiga. Rero kwiga. Nyine wayisize nose niba wayisize. Nese uraranda igihore se uraranda. Ese man, turajya gukina ka kantu ujyana. Mu kanya. Gakine na Nkungu, ntabwo nakinana nawe. Ndakina na Nkungu. Gakine na Nkungu nyine. Akina n'inyana ibyawe ako kanya. Uvuze ngwe? N'inyana ibyawe ako kanya. Ora gakine n'ihene n'imbwa. N'imbwa. Kandi uzaba. Nambwa Kandi nambwa n'imbwa bayijyana guhinga. Uzabe mujye ngo. Nyuma se. Ujye ukemba, uri gukemba. Naba nanjye wese ko uzaba nyiramuhoro akajya wiri guhaha. Wowe uzaba imbwa. Imbwa rubwebwe y'umusazi. Noneho n'ibintu no kuri Nyarubwana. kunanyinisha nzaguhindura ikimasa njye kukugurisha. Wowe se? Ahubwo wowe nzaguhindura inyana. N'ibyo uzanyemo nzaguhindura cyo kubangurira noneho. Noneho njyewe nzaguhindura inyana. Njye noneho urambabaje. Ujye wirirwa utaragurika. Njye naragurika. Utaragurika. Baba we. N'inkoko z'igitondo. Uzaguhindura intongo nukomeza kunyimira. Uzambabarira ntabwo. Ntabwo uzongera kumenya. Ntabwo nzongera. Go pfukama. Pfukama se. Aha. Pfukama rwose. Si bikuyobeye ngo birakuyobeye, tuvuze ngo iki? Ubuze ikintu tubwira sha. Wowe urigaruye se? Oya, ntabwo njye aho ngo bangiramo iki koko? Aha se? Aha se. Hano tubangiramo twa tuntu abantu nako hajya batwita. Agakingirizo. Udukingirizo. Udukingirizo se njye natwo nzi. Ugize ngo iki? Sha, mwiri kote jya. Aka nakuze. Uyu muhungu. Kajyana kajyana. Sha, ushobora Uyu muhungu kumusanga. uyu muhungu arasanga. Aka katungo gitunguranye ntari wowe.